Umugabo n'umugore we bahoraga barwana bagakizwa n'abana babo. Umugabo rero aza gufata icyemezo cyo kwiyahura. Umugore ati buriya nantaga mu ijuru azambeshyera ibyaha ntakoze, nawe ariyahura ngo azamuvuge ahibereye. Ngo iki? Nawe ariyahura ngo azamuvuge ahibereye. Mbega mbega mbega! Abana babibonye bati noneho nibagerayo bazicana tudahari ngo tubakize, nuko nabo bariyahura bose. Umuturanyi wahoraga yumva ibibazo byabo ati iyi filimi natangiye nkaba ntabonye uko izarangira, ibi ntabyo naba mpombye. Nawe aba ariyahuye. Akana kabireberaga hafi aho karatekereza kati ubwo nta musemuzi bajyanye ntabwo nakwirirwa njyayo kuko ntazi ururimi rwo mu ijuru. Akana gakomeza kwirira iby'iyi duniya. Umugabo w'umusambanyi Kabombo yagiye gusura mugenzi we asanga atariyo. Umugore aramuzimanira, baraganira, bigeze hagati nyamugabo yivugisha asa n'ubaza ati kuvuga ni ugutaruka, igihe nagendeye hano sinigeze ndabukwa umusego wanyu. Ushobora gusegura umugabo w'inshuti y'umugabo wawe bigashoboka. Umugore w'umupfu ati kuguha urwuya uri inshuti yacu ntibica ishati. Bagira batya berekeza iy'uburiri, bicara ku rwuririro. Nyamugore abanza gusomya nyamugabo ku yihenero, ahasigaye batangira igikorwa kibajyanye. Bagiye kumva bumva imodoka ya nyir'urugo iratera ihoni ngo didi. Nyamugore abyumva nk'ejo, asaba nyamugabo bari kumwe gusohoka agaca mu gikari. Wa musambanyi asohokana imyenda arambika inda ku muyaga, taritari agera ku muhanda ahari habereye irushanwa ryo kwiruka, yirukankana n'abandi. Uko yiruka ibibuno bikagenda bikoma amashyi ngo papa papa. Bageze imbere umwe mu biruka akebuka gato aramubaza ariko sha iteka biruka wambaye ubusa? Amusubiza atajijwa ati kweri bituma ntokerwa nkumva nisanzuye ku buryo bwose, kandi ubusanzwe imyenda irambangamira, gutsinda amarushanwa bikangora mwana. Yongera kumubaza atese buri gihe uba wambaye n'agakingirizo ko mbona ugenda kanagana? Bose wabushungwe yaramubwiye ati ko umaze imyaka 5 yose unzanira icyayi cyuzuye igikombe cyane ukamanuka kuri esikariye ku madarage, ariko nta na rimwe kirameneka, ushobora kubura umukozi mwiza cyane pe ushoboye. Bushungwe nawe ati buriya kuri iyo ujya ubona amanuka ziriya esikariye ndabanza nkasomaho nkakijundika, namara kuzirangiza nkagisubiza mu gikombe.